sijamaliza wote, natumaini kufika mbingu, pate uweza wa Mungu wangu, na shayaweza kati vitakani, na kwa imani naendelea amufuata akayekufa akafufuka kwa ushindaji. Nafanya mwendo siku kwa siku, na sitachoka, sijamaliza wote, natumaini kwa Mungu wangu mwenye uweza kunifikisha. Nifurahini kwa jina lake Yesu, mara ya pili nasema furahini. Safari ndefu yafaa shangwe, kati huzuni hatutaweza. Nafanya vita kushinda maadui, kwa upanga wa neno lake Mungu, na kwa imani nimesimama kutazamia ahadi zake. Nashika njia kati vitakani, adui wanizunguka pande zote, namufuata aliyekufa akafufuka kwa ushindaji. Safari yangu maisha yote, sijui wapi nitamkuta Yesu, natumaini kwa Mungu wangu mwenye uweza kunifikisha. Nakombolewa kati neema kubwa, na kwa imani naendelea mbele, namtazama Mwokozi wangu, ikiwa naye sihofu kitu. Safari yangu maisha yote, sijui wapi nitamkuta Yesu, natumaini kufika mbingu, kati uweza wa Mungu wangu. Nakombolewa neema kubwa, na kwa imani naendelea mbele, namtazama Mwokozi wangu, nikiwa naye sihofu kitu. Anayeacha baba na mama, nyumba na ndugu, watoto na mashamba, kwa ajili ya jina lake Yesu, na juu ya chini ya Mungu, ni mara 100 tapokea huku, tena kwa mbingu uzima wa milele. Aliye mtu mikia Yesu, Mungu atamu heshimu sana. Kwa njia yangu shetani huja kunionyesha uzuri wa dunia, ya kwamba nikifuata yeye nitapokea heshima kuu. Sitafuata shetani atakufa, uzuri wake ni wa muda kitambo, machozi yame nitoka mengi, kwa hiyo vita ya
kila siku, machozi yamenitoka mengi kwa hiyo vita ya kila siku. Haleluya. Mwami Imana yacu, Data wa twese uhoraho, muri iki gitondo cy'uyu munsi hano iwacu muri Afurika, twebwe abonye mu buryo bwo gutena turagushimiye, duhimbaza izina ryawe ryera. Abandi bari ku yindi migabane aho bari mu ijoro, abo buboneye umwanya wo guterana, twese Mana tuguhaye ikuzo kuko byose ari we nyirabyo. Burya kuryama no kubyuka hariho ibiza biba mu majoro, abantu baryamye ari abari mu kuryama ntibabyuke n'abirirwaho ntibarareho, ariko tugiriye ubuntu tukabona uyu mwanya ni neza yawe Mana utugirira iminsi yose. Asante Mwungeri mwiza, uri Imana igira neza, uzugenera abantu ibabwiriye mu gihe cyabyo, mu mwanya wabyo. Tujye ukererwa nk'uko abantu bakererwa, kandi mwewe Mwami byose bigendera kuri gahunda washyizeho. Abantu barateranye bagiye kwakira ijambo ryawe, ari uwategetswe kuba ari ugabura ibyawe Mana ngo abikwize kuri abo bose bari kuri urubuga. Turagusabye ngo umujye imbere igihe avuga, amagambo yawe aza turyohera kurusha ubuki w'umushonge mwiza uyagirana, amaze turyakire nk'abagabana imiyaga, kandi turyishimire mukundi mwiza nk'ubonye ubutunzi bukomeye. Iri jambo ryawe rigira imbaraga gusenya biriya byose biza byubakwa mu mitima y'abantu. Hariho monima zigenda zishingwa n'umwanzi mu bitekerezo no mu bwenge bw'abantu, ariko zigasenyurwa n'ijambo ry'Imana. Iriya migambi yose mibi Satani ajya tuyobyamo, idukureho ngo twambike ijambo ryawe, igendane natwe iminsi yo kubaho kwacu, tujye turyibwira ku manywa na nijoro. Kwa kundi babwira ubwoko bwawe ngo amagambo yanyu ngo muyizirike ku maboko yanyu, ngo muyashyire ku bikingi by'imitima, kandi ngo ubundi muyahambire muyashyire no mu ruhanga rwanyu, ngo mujye muyibwira ku manywa na nijoro uko muryamye n'uko mubyutse. Turagusanga ibyo bitubeho mukuzi mwiza, bize bigenda bitwubaka kwizera kwacu kugira ngo dukure tugere ku rugero wishimye. Asante mukuzi mwiza uvuga, turamusabiye ngo mugire neza, umugisha natwe agiye gutegera ijambo ryawe, n'umutima wakira neza no gukora ibyo ritubwiye. Urakoze Data, urakoze Mana y'icyubahiro, turabigusabye kandi turizera kuko ukora kuruta uko twebwe dutekereza nuko twibwira. Ni mu izina ryawe. Rafiki yangu wewe katika safari ya